we umumugisha yaba Safiyo yaba umuyobozi w'isheni ndetse n'abakunzi bayo ubaho umugisha ndakumva kuri Imana ishobora byose kandi uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera tosti enemazo brere kwa nizango unidra. Yes, hanyuma uyu mwanya tukaba turi kumwe n'abacu TV Rwanda ni channel yanyu ni channel yacu. Tukaba twangiye twagarukanye na Safia. Safia. Wewe sijya kumenyera. Zemwe Rwanda. Nicaranye na pasteli hano. Pasteli uraho. Yes, ndamenyera wa pasteli. Uraho neza. Ndashimira Imana. Hanyuma nitwa Prophet Noheli. Suhuje abantu bose bari kuri uyu muryango bari TV Rwanda. Imana ibahe umugisha. Yego. Mbifuriza kugira umunsi mwiza gicamunsi cyiza. Yego. Abari rwota amasimbi abari nta mu gihugu mu indani. Reka mbabwire ngo I love you so much. Ubwo twatangirana n'isengesha ariko wadusa. Turagushimye byiringiro bizima uri Imana ivuga bikaba yutegetse birakomera. Amen. Ubereye amashimwe kuri icyubahiro. Amen. Abacu TV abantu bakurikirana Abacu TV mu buzima bwa buri munsi ubaho umugisha. Imbabazi z'Imana ziganze kandi umutumirwa turi kumwe nawe umumugisha yaba Safiyo yaba umuyobozi w'isheni ndetse n'abakunzi bayo ubaho umugisha. Ndakumva kuri Imana ishobora byose kandi uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera. Tosti enemazo brere kwa nizango unidra. Uri ibyiringiro by'abakwizeye Imana. Murakoze kuri Imana itangira nacyo mu kiganiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Uyu ni Prophet Noheli rero akabazwi uzwi kuri hezina ariko ubundi buriya nini byukura bagirane nitwa Prophet byukura bagirane Noheli bari bazi kwita byukura bagirane Noheli nkabazwi no kundirimba ivuga ngo aho nari no Yesu honyitwe Yesu yaranyimuye. Yego. Yes ariko Noheli mbyo kuri wenda uyu mwanya turi kumwe na Safia. Safia ni umwana mwiza kandi kugira ngo nawe uramuzi. Yego. Hari ikintu Imana ivuga ku bantu banywa agacupa nka njye naguhamagaye uyu munsi. Ndabyibuka neza kandi njye naguhamagaye nakubwira ngo mfite ubuhanuzi cyangwa se mfite ubutumwa. Imana yanyeretse ngomba kuzanira uyu mubyeyi. Wabyumvishije neza? Niyo mpamvu uyu munsi uyu mubyeyi yari afite kwiheba, yabonaga nabyiringiro, yabonaga nahejo heza bitewe n'ubuzima. Ariko uyu munsi nje kumukomeza. Ngira ngo tudatinze turebe muri Nahumu. Nahumu wa mbere ibice bibiri. Haravuga ngo dore mu mpinga z'imisozi. Amaguru yuzanye inkuru nziza. Akamamaza iby'amahoro. Ngo yewe Yuda we. Komeza ibirori byawe byera. Higura imihigo yawe yose. Kuko umunyabibi yatsembwa atazongera kunyura iwawe. Ntabwo ikibazo ari inzoga Safiya ngo. Wabyumvishije neza? Kandi ikibazo kuko biravuga ngo twese twari. Buretse gato nyine. Ngiye kubivuga. Twese twari babi. Nitwashyikira ubwiza dukora ibyaha. Nitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko kubw'Imana yafashe Kristo ikamuduha. Ngo aza tubambirwe. Yatubereye incungu yo kugira ngo atugirire neza. Narimvuze ngo nari nkomeje ku kintu yaravuze ngo kinzoga ngo ngibini Imana ivanga ku bantu banywa inzoga. Ikibazo si inzoga banga. Ese cyaha ni iki? Ntabwo icyaha ari inzoga. Ahubwo icyaha ni ubugome. Ni wayinyweye. Icyaha ni ubugome. Oye. None se Yesu yaravuze ngo ni ngenzira n'ukuri n'ubugingo. Ntabwo uzajya kwa data atenge umujyanye. Ukuri ni ukuhe? Ukuri ni Kristo. Wabyumvishije neza? Niyo mpamvu bavuze ngo ni mwandiko ngo yise umwami w'Abayuda. Wabyibushye neza? Yego. Pilato aravuga ngo icyo nanditse petala sakotalawi. Mana ndakumva ndakumva papa. Aravuga ati ni mwandiko ngo yise umwami w'Abayuda. Wabyibushye neza? Pilato aravuga ngo icyo nanditse naracyanditse. Bivuze ngo Safi wirangara ari kuri kureba hehe warebye wakumvishije ubuhanuzi nkuzani ku Imana igutabaye ngo ntabwo ngo yemere ubuhanuzi uyu munsi uraza kubwemera ubuhanuzi ubuhanuzi ndabwemeye ariko muri kino gihe abantu bigize abateka mitwe ngo bakarura urumva ugahura n'umuntu ngo araguhanurije yego oya none se wewe wabyibwirwa n'iki ubu tuvugana n'uwo sasa bagumye wabyibwirwa n'iki we banzu nyumve we Safiyo
baravuga ngo Yesu umwami w'Abayuda aravuga ngo ico nanditse naracanditse ikimana yanditse ku buzima bwawe kirahari icambere kugira ngo umve ko Imana yamaye amakuru yawe naje nkunzi jewe maze imisi ni masengesho y'imisi irindwe wemere ko Yesu ari umwami n'umukiza mu bugingo bwawe banza nawe umwemere kwanza nge naramwemeye nyimara kumwemera nkamufunga umwemera so kumuvuga gutya kumunwa ngo waramwemeye ese muri icyaha uracize uzingaruka z'icya wabuze icyaha ni kibi kwako icyaha Imana iracyanga itangurunuka hanyuma Imana ikunda umunyabyaha ariko ikanga icyaha hanyuma niba uri umunyabyaha ukaba udashaka guhinduka ngo wemere Yesu ko ari umwami n'umukiza mu bugingo bwawe urumva uri kujya he uragana he ese wowe Yesu uramuzi Yesu ndamuzi njewe twarahuye urikumva neza ndi umunyabyaha ama munezero ama ibyishimo ahura mu mihanda ahura mu mwemera ahubwo nuko muvuga ngo Yesu ni Imana ntabwo Yesu ari Imana none se haba Imana zinga ntabuvuga kwa data tari umujyana Imana zingahe ndagira ngo bireba ngo ninje nzira no kuri no bugi Imana zingahe kuko haba Imana imwe rukumbi ntabwo bane muduko Imana iriho safiyo ntabwo ndi bwumvikane nawe Imana iriho umusilamu kandi njewe ndi profete ubu mwana w'Imana tandukana n'ibyaha utandukana n'ibyo wibwira kuko uyu munsi wa none nkuza ni ubuhanuzi bukomeye cha ntabwo bwamfata buragufata rekare buragufata kuko imavu uri bugufate ni iyi ngiyi ntabwo bushobora kumfata ubuhanuzi oya safi nkuza ni ibintu ubuse kwasi yabavuze ngo ingo Imana yamuguhaye ngo ugiye kumurongora waramurongoye ko sino no uyu mama ari gutwika aragatwika ko ngako ngwasiya ngo ngewe ngo Imana yamunyeretse asiya waramurongoye ariko Imana ijya yivuguruza gutes Imana shokwera mpa iyo sezerano nabi Imana igibesha mu buzima Imana ivuga ikintu ikagikora we niwe ko yesa ari umwana w'Imana ava mu ijuru bamuhaye igitabo cyangwa kuvuga ngo ni mwana w'Imana Imana ntibyara ntinabyarwa nta n'ikisa nacyo mu byo yaremye byose none kucyo wabyaye kucyo byara wowe genda byara kuko nge nako aha ni nkako rero Imana yaguhaye kubyara ni nayo ubwayo yakora ububasha uri kumva neza yakuru mubasha ubusabera gwe kubyara yirekanirwa kubyara ngwase ngo Imana ngo yaguhaye asiya cyane yari yaramumpaye ariko kirangishira mu nyambura impamvu ni iyi yamara kubesha ngo uretse gato dore impamvu ngiye yashira Imana mube ariko se turuza wa mubyeye mubeshera Imana si mubyeye wowe impamvu ndi kubikubwira ntimugire ndagira ngo muhuze ngewe ntago ndi buhuze nawe kubera kwa asiya yaravuze ngo Imana yamuhaye ngo asiya nose ntiwemera ko ari umuhanuzi nje ntabwo mwemera aha ntabwo ushaka kumenya ko ngiye kubikwemeza bikwemeza none nanga ninyemeza tubyu petit tasti e marco ni zango ni dra njewe ni jamye ikigano umwuka wera babyita gutuka imana cyo gutuka umwuka wera njewe ntago natuka imana ndayubaha ndayikuri cyo cyambere imana yakurinze diabete buretse hanje kwi imana ndinze ntaje kwinje muri rezo yawe imana yakurinze diabete ico ni kimwe ica kabiri Imana igiye kukunanura igushire kuri regime. Gatatu yakurinze umuvuduko. Yakurinze umuvuduko. Banze numve neza. Uri kubyumva ibyo ari kukubwira? Yakurinze umuvuduko. Ikurinde gucika umugongo. Ikurinde kujya muri koma. Ubu tunavuga ni Imana igiye kuguha umugabo. Pera saba kwa kala wi. Ndakumva man. Ndakumva wite. Ne la sala wi de bienema. Reka nkubwire Imana igukoreye ubukwe. Yekwe. Urabaye urabaye Imana igukoreye ubukwe mu izina rya Yesu. Tola salawi. Imana irambwiye ngo igukoreye ubukwe ku mugaragaro bose babireba. Ugiye ku muntu udasanzwe. Wabyumvishije neza? Kandi umva nkubwire. Ahantu tujye no kuhimuka. Ndafashijwe nitwa profete no. Kizi utambyira ibi bikambyira ibyiza. Buretse gatoya ikindi. Wowe Imana yakubora pfuye. 2020 mitwesha na rimwe ni imitwe uba warapfuye kera ariko Imana yaguhaye ubuzima wabyumvise neza ubu muntu Imana ikunda
Imana yakugire neza. Imana rega yakurinze ibisazi. Yakurinze ibisazi. Niko muhora kuvuga mu bintu byo kuvuga Imana. Umu wakaba ari kugenda mu kagare. Hari imanuka yigeze kuba Imana irayiguhusha. Si nkawe. Cyakora iyo manuka ndayizi yo yigeze. None si bise nyine kukubwiye? Petala sala wimangozo bre. Eh. Bibiri na 2018. Wakoze manuka. Imana yamurinze. Imurinda diabete, imurinda umutima. Imurinda kanseri. Ibyo nje bya hari kibiziho kwa muganga. Ko nabyo ndwaye. Imurinda yamurinze byinshi. Ntabwo ari kubyibushye. Arakantu uvuze numva niko. Oya nibindi byose uraza kwemera nge buyu munsi Imana yakunumyeho. Arakantu uvuze numva niko kimpanuka. Yakurinze n'abajura. Koko. Ije no kugumu umugabo riga. Hallelujah. Mani yakubakiye guhaya umugabo. Ndamushimye. Eh, iguhaya umugabo kandi za mudasanzwe. Ahagazaho. Ntabwo wenda ngewe Imana Imana wenda simbizi ntabwo bisobanukiwe neza ariko ikintu cy'umugabo profete tubwire ko baza niba afite umugabo Imana iguhaye umugabo none nzagaruka none nza gutangira Imana igiye kuguha umugabo kandi mbonye ikimenyetso ugiye kwakira n'icyo umuntu uri hanze kandi ugiye kubibona ntabwo ari hano mu gihugu mu hagati n'ukuri kuyampamagaye ego mana wowe mbonye umuntu uri hanze ikimenyetso azaguha amafaranga akubwira ati ndakwikundira ahantu ba azana gusaba ko wahava akujyana ahandi hantu heza amen izo ni ibintu ugiye kwakira njye ndi umuhanuzi bizabaryari rero sasa buretse gatoriko ntabwo ibintu by'Imana wa mubyeyi we babyirukansa bimeze nka Salomo iri kuvamo iri kuza mu mubiri w'umuntu ariko ibya Satani biza vuba ariko nibirambe ubu tuvugana none se ubu nta muntu uri hanze w'ishuti yawe ujye ugufasha kandi kumubona imbere yanjye urajya muvugana pera salawi topi for mangozo bre wewe muvugana amazina ye heta lawi mangozo bre Imana iramunyeretse kandi umuntu ni wagaciro ku buzima bwawe ntabwo ari wa babantu basanzwe banakigenda rero Imana iragutabaye amen uyu muntu aragukunda cyane urajya ngo umeze mvuge byinshi mu n'umuce uvuga byinshi gabo rekeraho rero Imana iragukunda byemere byumve wenda nge ntabwo ndi nge uyu mugabo nge namutinye oya naye naye nabanje kumupinga ariko ndumva ibinavu hari binakubwira nawe ukakireya ukibuka ibintu byakubayeho ukabihuza nabyo nukuri nge mvunda abantu nk'abantu ndabapingaga rero yakubyiye ikintu ukacyumva ukagitekerezaho ugasanga haraho gihurire n'ibyo yakubwiye ibyo uvuze ndabyakiriye amen uyu mama mureba uyu uri kumubona akunda Imana mu mutima we nge kubwira ibintu bitatu akunda kuri kamera mbivuge kuri kamera byombi akunda kurya neza yes kwambara neza yes akunda care yes udafite care niyo wamuku ngo wamukunze kajana ntimwabana wabyumvise neza ikindi yanga umuntu umubwira nabi kuko yivumbura vuba uko uranze Imana irimo irabinyereka ubu ngubu tuvugana oya uyu ameze nk'uruhinja akunda umuntu umubwira neza yanga umuntu umubwira nabi nje nta kintu ndi makuru yeri Imana iramutabaye ubu tuvugana none anga nukuri Imana ihabwa icyubahiro ishimwe ariko kandi nukuri kuyamamagaye uzimamvu yakomeretse uyu mubyeyi yari yarahuye n'umuntu udakwiye guhura nawe nibyo arababara ahura n'igikomere urabyemera ahura n'igikomere ariko Imana igohaye umuntu uzi kwita bebe agakwita sweety agakwita hani agakwita my husband agakwita munamu my husband kacha bye wife bye wife okay kandi wawuzurira indege eh umubyeyi umubyeyi heresa Imana icyubahiro amen pera sala we do be konizango bunitra hallelujah uyu mubyeyi azurira indege akunda enjoy cyane kandi Imana akosasi nge ntanje singe sinzi wenda ukona mbibona ariko nibyo pe njye ubyo byo kuri indege ntagarugwa mbere umuntu abimbwiye nibyo nukuri uza abantu bese uzabyara bimanga babiri b'abakobwa yego mwana so nabanza abantu ubyeri mu bikira Imana yageze kwa Abraham na Sara bari ingumba byaranze bakira marayika w'Imana mu rugo wabo uzi ibintu byabaye
ako kanya hahisabone ku mwana w'umuhungu bamwitande Isaka. Isaka ku buzima bwa baraje. Amena. Uratabawe. Ureke kujya wicaye na bari yango ni bafupi ni bari bafupi bari yango ngo bagutsinege bavuga ibigambo byinshi. Abantu bavuga ibigambo ariko Imana ikavuga ijambo. Amena. Ariko wenda sinzi wenda jewe deka se nko guca mu ijambo wenda na ntabwo ngiye kuvuguriza Imana pe. Yego. Ase. Reba safi wenda. Safi. Nawe nkonyumve nabi. Ndebo. Ngeze kubona muri komatera rova ngo safi ngo ndamukunda ngo ariko ngo ni munini. Ika kubwira. Abo babivuga. Baba bazi amagufuka y'umwana uko akurira mu nda ya nyina. Imana yabwiye yo bijambo rikomeye. Iri jambo Imana yabwiye yo. Urarize. Iramubwira ngo uravuma umunsi mama wawe yakubyariyeho. Wabuza Imana ibika imvura. Wabuzi umunsi wavutseho. Uko batazi uko safi Imana yamuremye. Uko batazi safi impamvu Imana yamugize munini. Nina kuba tazi ikimana ishaka kuri Safi. Amena. Wabyumvise neza? Umugambi w'Imana Imana ifite kuri Safi si inyanya za nyabwo ngo zirabora. Ndafashijwe ariko. Pira salawima ngo zobre. Ndakumva mana, ndakumva papa. Amena. Ntabwo bazi ikimana yaremeye Safi. Nibyo. Njya nkunda kuvuga ibi bintu bibiri. Ubuntu bw'Imana buguha abantu. Abantu bakaguha ibintu. Ibintu bikaguhindura ugomba kugira ute kuba uri wowe umunsi wa none. Hari abantu banyanga nanjye. Hari abantu kwanjye. Ariko ntabwo nita kubane. Yes. Ariko buriya naje kwicara ndakwiheza numva nibyo umbyiye mpubitana nibyo nahuye nabyo sanga ibyo uri murambira n'ukuri. Rero ntabwo wari zisaba. Bere upinga uje ubanza utekereze. Uki umuntu akubwiye turi kubwira abantu badukurikiranye uje ubanza utekereze icyo umuntu akubwiye ukujyanishe n'ubuzima waciyemo ubundi umanye kuvuga ati uyu muntu icyavuga n'ukuri cyangwa arabeshye ariko prophet wenda mu byo kuri jewe sinzi twa kujya mu madini wenda Safi ari umusilamu batugiye dini iri cyangwa ririya cyangwa iringiri ibintu by'ubuhanuzi biza gutegeka ntabwo njye mbyiyumvisha gye aha ubajije ikibazo cyiza ni nabyo Safi yabanjije kuvuga pe hariho abiyita abakozi b'Imana bakambara uruhu rw'inama kandi ari amasega ryana ari byo yahereyeho hari abantu bakomerekije abantu b'Imana kuburyo n'umuntu wambwa ngo jya mu rusengero akabatajyayo kubera iki aho yari komorerwa aho yari gukirira ibibembe nibyaha niko apfiriye ibaze ko bujye mu rusengero uri umudamu nkuyu ugasanga pastor yakunyaga kubwira ijambo ry'Imana ryururutse umutima aho bari kugutereta agusaba ko mwaryama kibazo kandi nibyo byeze muri kino nibyo ariko ijambo ry'Imana rivanga iki muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ukuri nakundi ni Kristo umwana w'inama w'Imana yuzi Yesu ukabuze ngo arakiza ukabuze ngo kuri kuzima gashyira ibuntu Yesu waramubonye kwa muganga wagiye kubyara kugisa. Yego. Nabo Yesu waramubonye cyagiye manukize. Yesu waramubonye cyagiye abarozi bakwatatse. Yesu waramubonye. Yesu twamubonye mu bintu bitandukanye. Ya mana yabanye nawe cyagihe ugeze ahantu habi. Niyo wiringira. Niyo wiringira pastoro ukini nange ubwange nimukanyiringire nacyo ndicyo. Ndivunda umusenyi wo kunyanja. Iri muri ngimaze kuvugana nange. Uri kumva neza ikama makuru. Hari gihita yigendera ariyo mpamvu nshaka kubwira abantu bacumuzwa n'abahanuzi ngo muhanuzi ngo yansomye ngo muhanuzi ngo yampobeye ngo muhanuzi ngo yanterese agomba kugutirita kuko ni umuntu nawe yambaye inyama n'amaraso nibyo cyo ni kimwe iyo tuvuye muri MT Yesu tukinjira mu isi isanzwe tuvuye mu mwuka wera natwe tuba abantu basanzwe urugero ndagwa abakozi b'Imana babiri baguye Dawidi siwe muntu ndifashisha bibira nako ndivuga basanzwe Dawidi niwe muntu Imana yavuze ngo mbonye umuntu ufite umutima ngo nshaka ariko yari ikinyabya ari gisambanye ari umwicanye ariko kuko yari afite umutima wo guca bugufi wo kuvuga ngo Imana nakoshije mbabari karame iyo bavuze ibintu byo kugwa wenda ntago tugiye mu idini ya Isilamu cyangwa idini ya Gatuliki cyangwa abahirika cyangwa iluminati cyangwa abandi bafite ibintu by'imyemerere
wowe ibintu byo kugwa ubifata nko kunyerera mu byondo ukagwa nge ntago nje byiyugisha wowe oya kugwa ni nko kuno nyine wabaga uru nkuyu muhanuzi uramubona avuga ijambo ry'Imana agakora nyine ibintu byanye n'ibintu by'Imana agatanga ubuhamya agatanga inyigisho nyine iyo kugwa bavuga ngo iyo wenda ushobora kumusanga wenda nk'ahantu ari gukora ibintu bitari byiza ari mu kabare ari mu ndaya kandi ibyo byose abitwigisha ko atari ibintu byiza ugasanga ari mu bintu nyene bidamuha arabikora izo yigisha nibyo avuga kandi birivuga ngo muzabamenyera ku mbuto za imbuto sa marunji si pomme ahubwe ni imbuto z'umwuka we wabyumvishije kugwa rero hago umuntu wari uhagaze hakabyuka umuntu wari uryamye buri muntu wese yago mu ntege nyaraswa kuko niturage ho satani tabasha kurasa umwana ariko se mukuraswa kwa byibura babwiye imana ngo mana mbabare wihereranye nayo ngi guhamaho kandi imana irababarira twese turabanyabyaha kuko twavukanye kirya cyaha kose buriya bigenda gute kugira ngo umuntu wa profete tuzi naheri tumuzi kuma kuri mu munsengero yigisha ahantu hatandukanye mu nzira no kuri za YouTube za social media naho turamubona bigenda bite kugira ngo wenda wisange mucawe profete uri kumwe n'umwana w'umukobwa umubwira ati ndashaka ko turyamana vuga ngo uri kumwe n'indangamirwa yego bigenda kandi yabigusobanuriye dore impamvu ni nawe ni umuntu umuntu witwa Samson yari umuhanuzi ukomeye ari umunaziri atarakorwaho na rimwe ngo yogoshwe imbaraga z'Imana ari azizingiye mu musatsi ariko ahuye na Delila hari ahantu kwagira na Yesu itagikora hari ahantu mu izina rya Yesu bidakora ku mugore dore umuntu watsinze iki kintu nabo ntabwo yavuze kwagira na Yesu ni umuntu witwa Yosefu mu cyumba kwa muka Potifari nyirurugo adahari n'abagaragu badahari ngo muka Potifari yakuyemo imyenda ari umugore w'umwami ngo Yosef aravuga atangaha nago ndi butokeshe ngo mvuge ngo mu izina rya Yesu akura mariruka hanyuma Delila yageze acyakora Samusoni mu gutwa atangira kumwagaza no mu musatsi aramubwira ati Samusoni ngo ararangira irarira mufata kuko ari umuntu ngo aravuga ati nari naranze kumena ibanga ry'Imana ariko Delila ndari kubwira wowe ubu we hari ibanga natakubwira ariko uyu mugore akaba yanyagaza nkari mubwira niyo mpamvu ubona umuntu aba ari profete ejo ibyananiranye ahandi akabikora niyo mpamvu uzabona hari ibintu bibiri bituma umugabo agwa akarangira iyo umugabo amushaka bamutega umugore iki ni kimwe kuko urupfu rw'abagabo ruba mukureba urw'abagore rukaba mu gutwe mukumva uri mwiza nzaguha muhazina na nyabarongagira nibyo babyo bishe neza hanyuma iyo uyu muntu bamuteze umugore byanga byakunda baramubona abakozi imana bese badutega abagore uzanarebe kuri imihanda ibintu bivugwa n'abandi bantu bacamo kugira ngo baturangize cyangwa badufate bica mu bagore profe uri hehe shari ndagukunda bigisha neza ndashaka ko dusangira uri hehe safi uragiye uhagaza safi karame ubu nka profeta guhamagaye akubwira ati ndumva uyu munsi ngushaka umwuka wa Delila ndumva ngushaka wabiva akavuga ati ndumva nshaka ko twakwishimana yego wabigira ute safi oya ntabwo nge nabyemera profete wewe byabaho ukabimubwira umva impamvu atabyemera ahita avuga ati ndi mukuru kabiri hari umwuka w'Imana uri muri njye unyemeza ko iki kintu ari icyaha uzi ko hari abantu bari hano hanze batakemera kuryamana n'umukozi w'Imana kuko baba bazi ko bari kwiyahuruhira iki umuriro imikoshi n'umuriro bura ntuzacumuza umuntu w'Imana ubuzu uyu nguyu wo yahamagara nuwo wenda atarabasha kuganira nawe wenda amuhanurire wamenye ubuhanuzi bwe waho buhagaze ako se kandi ni umuntu ugusha umukozi w'Imana nawe ngewe natangiye mvuga ngo simwemera kubera ko ngewe abantu benshi bariyitirira ngo abahanuzi ugasanga rimwe arabesha Yesu kuroka abantu ngo Imana ngo yamugutumyeho ariko nge hari ibyo yabashije kuvuga ngiye nasanze byarambaye ni ukuri kw'Imana profete wenda mu byukuri ntabwo we namuce mu ijambo ariko
wowe nk'umuntu uvuga uti njyewe nkunda Imana nkorera Imana umukozi w'Imana bitangira gute kugira ngo umuntu agende ahagarare hariya ku karubanda avuga ati njyewe kera nari umuhanuzi kera nari umuntu huyu kuko tujya tubumva muhanda batanga ubuhamya avuga ati njyewe nari umuhanuzi kera ariko ukamusaba ku muhanda yasinze yadandabiranye ese Imana iba yaramuretse iba byaragenze gute ntabwo Imana iba yaramuretse nta muntu w'Imana ujya urangira haravuga ngo kanakararangiye umuntu w'Imana ntajya arangira aratambikira akaba nk'aho umwana w'ikirara bibiri ivuga agacomoka mu rugo kwase ariko isaha n'isaha agaruka kwase urugero sufite abana iyo umukubise se ni ivumbura akagenda nimugoro iyo bwije kucyagaruka mu rugo rwawe akaryama kucyagaruka ariko njyewe abavuga ati nubwangu bise ni data naciye mu ijambo ibi ngibi ntago ari umuntu wese apfa kubivuga oya sibyo njyewe rwose ntago wajya hariya ngo ube wavuga nk'ibi ngibi ari mwaravuga ni nge mbifata nk'uko ari impano abafite muri we wenda n'uwo mwuka wera waramujemo akavugira iyo mana wowe nta kintu Imana irakubwira ngo uvuge uti iki kintu n'Imana ikimbwiye shanje we rero buri Imana akenshi nge Imana ikunda kunkorera ibitangaza ikankorera nk'ikintu nkabona ko ari Imana hano kuri rya Imana ikagusura mu nzozi abona ko ari Imana byo nyene kuba mpumeka kuba ntarwaye kuba mbasha kurya mu mujyi wa Kigali gatatu ku munsi kuba mbasha kuba nagenda ibyo byose mba mbona ari ibitangaza by'Imana hano kuri umuntu aryama Imana ikamusura mu nzozi akarota ikintu kandi mu gitondo akakibona ayi kandi buriya ku mama nk'uyu nguye abafite amashimwe Mama muti yandagaza nyene kuvuga ngo nta niyo diabete ntayo ngira ibiro mfite ni byinshi nakagombye kuba mfite nibyo birwara by'abantu banini kuko burya kuba munini ni indwara ziraza ariko ibyo byose mbishimira Imana kuko ndi munini kandi nta kibazo na kimwe mfite ariko yavuze ko ugiye kubona mugabo ya Imana ni muma kandi unkunda nanjye nkunda nzamwakira kuko uzaguha kya mu buzima bwawe ya munta ya bakomeretse kenshi yego birashoboka ko nshobora kuko nta kimana itagukorera kibaho kuri iyi si profete bimwe bavuze byo mu commentaire ngo abantu bavuga ngo uri munini ngo ari mwiza ngo ari kuri munini umuntu wagukunze ubwo bunini bwawe nta nubwo yabona abona uri maneke yabona uri muto cyane abona urukundo ni impumyi yes hanyuma wenda reka ibindi uraza kuza kubimubwira muri kumwe njyewe ngiye kubasiga ngiye kugenda hano kuri abacu TV Rwanda bashaka kugira ngo duhure tuvugane mwahamagara kuri 0718 984 5060 turi kumwe na Safia turi kumwe na Profete Noheli ni umukozi w'Imana hanyuma wenda Noheli ni iki kintu ushobora kuba wabwira abantu bashaka nabo kugira ngo bamenye Imana nababwira ngo nababwira ijambo riri muri Yobu rivuga ngo imaze ibwira umuntu ati dore kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byane ko kujijuka nkababwira ngo nibakizwe bezwe bakora ibyo umwami ashaka bazabona imbaraga z'Imana kuko ijambo rivuga ngo dore ndaza vuba nuzanye ingororano zo kugororera buri muntu wese bikwiriye ibyo yakoze nimba warakoze nabi Imana izaguhembera gukora neza nimba warakoze neza gira neza wigendera Imana izabiguhembera Imana ibahe umugisha hanyuma Safia ukurikije amagambo Noheli yakubwiye ya Noheli rero njyewe najyaga mubona ni n'ubwa mbere dukora ariko nyine nge simwemere nkabona ni imwe by'agatwiko nyine k'abantu b'iki gihe urumva yampamagara arambwira ati ukumva nkabona ni bya bindi byo kwesikoroka abantu ariko sanze Noheli afite impano afite Imana abandi badafite kandi sanze Noheli ni umukristo pe ibi nambwiye bijyanye n'ubuzima nanjye nagiye ncamo sanze ibyo avuga ari ukuri kuko hari igihe umuntu akubwira ikintu ugasanga wahuye nacyo hanyuma wenda turimo kugana ku musozo Safia ubusobanuro mvuge ngo urakijijwe njyewe mu by'ukuri ntabwo nahindura idini mbamo ariko n'ijambo ry'Imana tuba tugomba kuryumva naho twahura urumva no gupinga si byiza nimba mbwiye ati Imana yagukijije impanuka kandi narahuye nayo
koko ntago twabanye ntitunaziranye icyo byose nibi imana yakurinze diabete imana yakurinze umutima koko imana yaranabindinze ibyo byose rero ndabishimira imana kandi na prophète ndamushimira imana ikomeze guha imbaraga nyinshi bashe n'abantu babashe kukwiyumvamo babashe babwira ikintu bacyumve umuhazagira umuntu pinga undi ntago ari byiza imana yamuhaye rero ina bacu TV Rwanda kuri 0718 1985 63 watugezeho igitekerezo icyifuzo n'inama hanyuma mwabwira abantu ngo bye ciao shalom shalom.